kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, kwakire neza abaza batugana kwifashishije amasomo atagatifu yo kuwa gatandatu cy'umwaka cya kabiri cya Adventi tariki 11 Ukuboza 2021. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cya Mwene Siraki umutwe wa 48 umurongo wa mbere kugeza kwa kane n'umurongo wa 9 kugeza kwa 11. Umuhanuzi Eliya yaje ameze nk'umuriro, ijambo rye ritwika nk'ifumbi igurumana, yabaterereje inzara irabashegesha kubera ishyaka rye mubare wabo uragabanuka. Kubwo ijambo ry'Uhoraho yabujije imvura kugwa kandi amarura umuriro wo mu kirere inshuro eshatu zose. Mbega Eliya, ngo ibitangaza byawe biraguhesha ikuzo, ninde wakwiyemera ko ameze nkawe? Wajyanywe mu gicucu cy'umuriro ukagenda mu igare ritwawe n'amafarasi agurumana. Wowe wavuzwe mu miburo yerekeye ibihe bizaza kugira ngo ucubye uburakari bw'Uhoraho butaragurumana, no kugira ngo ababyeyi biyunge n'abana babo, bityo amazu ya Yakobo agasubirana. Hahirwa bazakubona kimwe n'abasinziriye mu rukundo, kuko natwe twese tubaho nta shiti. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 80. Mana tuzahure ubengeranishe ikuzo ryawe maze dukire. Mushumba wa Isiraheli, tega amatwi, wowe wicaye hejuru y'abakerubimu, garagaza ububasha bwawe maze dutabare. Uhoraho mugaba w'ingabo, dukundira ugaruke, urebere mu ijuru witegereze, maze utabare uwo muzabibu, urengere igishyitsi witereye. Ikiganza cyawe kizahore kiramburiye kuri ya ntore yawe ishyigikiwe n'ukuboko kwawe, umwana w'umuntu ugukesha imbaraga, bityo ntituzongera kuguhungaho, uzatubeshaho twiyambaza izina ryawe. Mana tuzahure ubengeranishe ikuzo ryawe maze dukire. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo umwifashe ntagatifu ukwanditswe na Matayo umutwe wa 17 umurongo wa 10 kugeza kwa 13. Muri icyo gihe abigishwa babaza Yesu bati, ni gucya abigisha amategeko bavuga ko Eliya ari ugomba kubanza kuza? Arabasubiza ati, ni koko Eliya azaza kandi atunganye byose. Ariko mbabwire, Eliya yaraje nyamara ntibamumenye, ahubwo bamugiriye nabi uko bishakiye, n'umwana w'umuntu bazamubabaza batyo. Nuko abigishwa bamenya ko ari Yohani Batisita yababwiraga. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Nuko abigishwa bamenya ko ari Yohani Batisita yababwiraga. Bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Amasomo y'umunsi aradufasha kwakira ibimenyetso Imana idahwema kuduha, idahwema gutwoherereza mu nzira y'ukwemera, mu nzira ya buri munsi. Ese njyewe nakira nte intumwa Imana inyoherereza mu buzima bwanjye, kandi buri munsi ikoresheje ijambo rya mbere ya byose buri munsi? Ese izo ntumwa Imana inyoherereza nzigirira ndazimenya? Nzakira gute? Nzigira neza cyangwa zigirira nabi? Muri amasomo yombi y'uyu munsi hagarutswe ku muhanuzi Eliya. Umuhanuzi Eliya wazanye impaka, abigisha amategeko nabo nubwo ari abahanga ntibasobanukiwe na Eliya uwo ari we. Akaba nibyo biteye n'abigishwa ba Yesu kugira urujijo, ariko Yesu mu gukemuriza impaka arabaha igisubizo gikwiye. Mbere yo kugaruka ku gisubizo cya Yesu aha y'abigishwa be, reka tubanze tugire amakuru make tumenya kuri Eliya. Eliya ni umuhanuzi w'Imana mu isezerano rya kera, akaba yagabanyije bikomeye ibigirwamana by'Abakanahani ba Behali. Ilalite pour le monothéisme, yakoze ibitangaza bikomeye. Bavuga ko Eliya yagiye mu ijuru adapfuye, Imana amujyanye mu ijuru mu nkubi y'umuyaga, uko tubisanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami umutwe wa kabiri umurongo wa mbere kugeza kwa 13. Eliya noneho akagarukwaho cyane mu isezerano rishya muri aya magambo: Yohani Batisita azagenda imbere y'Imana arangwa n'umutima n'ubushishozi nka Eliya. Amen. Na Yesu yihindura ukundi, turibuka ko Musa na Eliya bamubonekeye. Iyo bavuze ko Eliya azaza nk'umuriro, umuriro ni ikimenyetso cy'isuku, signe de purification, gusukura, koza, gutwika. Umuriro rero ugashushanya Imana isukura abantu, ikimenyetso gihuza Imana n'umuntu. Umuhanuzi rero ni intermediaire, nuhuza Imana agahuza n'abantu, nuvugira Imana agahuza abantu n'Imana. Yesu rero muri ivanjiri aratanga igisubizo ku rujo rwari ruhari, akemeza ko Eliya ari Yohani Batisita, ndetse n'abigishwa byatumye babimenya kandi ko yaje, kuko nyine Eliya yagomba guteguriza umucunguzi ari we Yesu Mesiya. Eliya kandi agashushanya Yesu ubwe, nk'uko nyine tumaze kubizirikana igisobanuro cy'umuhanuzi nk'umuntu uhuza abantu n'Imana. Intermediaire par excellence c'est Jésus.
ari Yohani Batista integuza ya Mesia, ari Yesu Mesia nyirizina, bombi baraje bakora ubutumwa bwabo bashishikaye, ariko Abayahudi baracyashidikanya, baracyari kwibaza igihe Eliya azazira. Mu yandi magambo ni nkaho Yesu bamupinze, kuko usuzugura intumwa abasuzuguye nyine wayitumye. Ntibemera ko ari we integuza ya Mesia. Amakuru bayafite nabi, ntibari ku gihe, ntibari update kuri bo. Yesu nyine ntaraza. Bakristo bavandimwe, hari ibimenyetso byinshi Imana idushyira ku nzira y'ukwemera ngo tuyimenye tuyibone, ikadushyiraho abahanuzi, abamarayika barinzi, abandi batuyobora batubwiriza baturinda. Ariko se ni kangahe twigira abanyoni nyinshi bandi bindeba babiti bibisi, tukavunira ibiti mu matwi, kandi buri munsi tubwirwa a message, ijambo ry'Imana rya buri munsi. Ese ngewe abantu Imana inyohereza ngo bamburire bamfashe mu nzira y'ukwemera, ndabamenya mbakira gute? Mbakira neza cyangwa mbakira nabi? Nk'abashushubikane, nk'abapinga, nk'abasuzugura? Yewe nk'abanana bagira nabi, nitwaje ko basuzuguritse, ko ntacyo bantwara, ko badakomeye, cyangwa ntibashobora kumvuguruza? Nabageze kure kwanga kwakira abantu kubera ko ntacyo babibuze kumvuguruzaho, ngo nta bubasha bafite? Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, urugo rumwe rw'abajene marie, agakuple keza rwose kari kamaze gushyingirwa, babanye neza, ariko bombi bari bafite ikibazo, bari bakiri kwiga kaminuza bombi. Nuko bumvikana ko mu mubano wabo nk'abashakanye bagomba kubanza gufungisha ibyara, bityo bagafata agashyingo k'imyaka 5 agashinja ababyeyi, kugira ngo bashobore kunonosora neza iby'amasomo ntacyo bikanga, nta kibagora. Nuko rero byazangingo zidasezerana, umwaka umaze gushira babaratwite, urukingo nyine rwabatengushye, kandi byaba birabashobera bahunze imitima, bibaza ibiri kubabaho, bibaza uburyo iyo nda ijemo, kandi ngo bari barafungishije icyari. Nuko baricara bongera bajya inama bati, uyu mwana rero byazatugora kumwitaho tutararangiza kwiga ngo tubone akazi, bityo tuzamwakirira ahantu hashashe, dukize tumeze neza, turi ababosi dufite ku noti amafaranga menshi. Nuko yanda bagera gutya bayikuramo. Yebaba we, ubundi bakomeza ubuzima nk'uko bisanzwe, bisubirira ku masomo yabo. Aho barangije kwiga bamaze no kubona akazi, buri wese kandi bari kumuhemba urutubutse, bombi barabonye akazi. Noneho bajya basukura cya cyemezo wa mugambi wo kubyara, ngo noneho bafite igihe, bafite n'ibintu, bafite amafaranga, barakize byo kuzarera wa mwana ababyeyi. Yewe nanone baracyategereje umwana, hashize imyaka 20 bategereje badasiba gutakambira Imana amanywa n'ijoro ngo Imana ibahe umwana, ngo noneho bariteguye kumurera, ngo bariteguye ababyeyi. Bajye ni Jeune Marie. Yesu arababwira uyu munsi ati, Eliya yaraje ntibamumenya, ahubwo bamugiye nabo uko bishakiye. N'umwana w'umuntu bazamubaza batyo. Ni agahinda bagiye kugera nabi intumwa z'Imana. Twarangiza nta n'isoni dufite, tugakomeza tugondoza Imana, kandi ari twayihemukiye ngo Imana iduhe umwana, kandi umwana yaraje tumukurikiza inshinge, ibinini, imihoro n'andi marozi y'ubwoko bwose. Yewe n'ibitumana tukikora mu nda, umubyeyi wikora mu nda ababyeyi. Umunyarwanda yise umwana we ati, habyara Imana, hagena Imana, hakiza Imana, hakora Imana, hategeka Imana, n'andi mazina menshi atwibutsa ko l'homme propose, Dieu dispose et le diable disperse. Umuntu azategura, iri prepare, agateganya, bityo Imana akaba ari itegeka, akaba ari igena uko bizagenda. Ariko hafi aho ngaho shitani nayo le diable ibirekereje ngo urebe ko yashyiramo amajanja yayo, bityo nayo izabona n'abayifasha kota umuriro. None se yo yabaho ite? Ntabayifasha, ntabayikorera, ibirekeje kugira ngo ibatanye ngizo za avortement, abortion, gukuramo inda, kwanga kwakira umwana Imana ibahaye ngo muracyari kwiga. Ndababwiye ko amasomo azarangira gutya, shitani y'ibitomboye yibonye urwaho aho itambuka, aho yica. Nyamara Eliya yaraje, nuko batamumenye. Integuza Yesu Kristo, uwo mwana mutabye mu rwobo, wabwirwa n'iki niba atari integuza Yesu Kristo, umuhanuzi, umumarayika Imana iboherereje mu rugo iwanyu, none mumugiriye nabi, mwarangiza ngo Mana duhe umwana? Erega ababyeyi, ntabwo ababyeyi mu rugo ari bo bategeka Imana bati tugiye gukora umwana mpaka, turashaka ko umwana aza mpaka igihe dushakiye. Bakristo bavandimwe, nta muntu ku isi ukora umuntu. Muzarebe n'abagerageje kumukora aho bari, nguko kubaho ko twishakiye, ngo urabyarira igihe ushakiye, Imana tukayikura mu byacu mu rugo rwacu, kandi ari igena. Ahubwo abahanga barateganya, ubundi bakabishyira mu biganza by'Imana,
akaba ari yizuzuza imana nayo ikazabagenera bitewe n'igihishakiye ikazabyuzuza nyine yamvuga igira iti ntagura n'imana weyo muguze iraguhenda kumenya kwakira neza imenyetse imana idahema kuduha kunzira y'ukwemera abahanuzi ijambo ryayo igihe cyose baje tukabakira mu nzu zacu mu mitima yacu natwe abakristo bavandimwe ntawakwihandagaza ngo atere abayahudi buye ngo ntibamenye umucunguzi n'integuza ye ariwe Yohani Batista Eliya mushya bityo bagakomeza bategereje ngo ndetse na n'ubu abayahudi baracyategereje uko mesiya azaza hashize imyaka igera muri 2021 mesiya yaraje twarakiriye inkuru nziza ariko birababaje hari benshi bataramumenya hari benshi bagitegereje babandi bakuramo inda cyangwa bagira uruhare mu gukuramo inda z'abandi abicanye bagira nabi abose baracyategereje mesiya kandi haracyari abapagani benshi badafite amakuru bari mu kirere hari n'umubare w'inyamwinshi w'abamumenye bakanamwigisha nk'abigisha amategeko tujya twumva mu mafanjiri ariko ibikorwa byabo ingero mbi z'ubuzima bwabo zikerekana ko bataramumenya mbese bafite amakuru ashaje kuri we baracyari muri Ancien Testament isezerano rya kera bakristo bavandimwe nta kimana itadukoreye imana akoresha inzira nyinshi ngo twimenyekanishe ikoresha bibiliya ijambo ryayo buri munsi kandi igatwereka mu byo yaremye idutuma haba abahanuzi ku ndundo noneho iduha umwana wa Yesu Kristo niba twaramumenye ni mahire ariko niba tutaramumenye turacyari mu icuraburindi turacyameze nk'iri ya couple ngo gitegereje kandi imana yari yabagobotse ikabaha umwana none se ko bamugiriye nabi ese abavandimwe kwitegura Yesu ni amafaranga menshi ni amashuri menshi no kwiga kaminuza amafaranga yo kwakiriza mu mwana ese kurera umwana bisaba kubanza kurangiza kwiga koko ndakubwiza ukuri mubyeyi amashuri ntarangira ubuzima ubwabwo ni ishuri rigari buri munsi ni ukwiga buri munsi ni ukuba muri studio ijambo studio mu kilatini ni studium biva ku nshinga nyine studere aho bigira office ibiro aho ukorera imirimo iyo ni studio nanjye handi muri studio buri munsi rero ni studio buri munsi ni ukwiga kumenya kwakira imana nanjye rero nibaze mu rugo rwanjye mu mutima wanjye cyane cyane niba ntaho nabangamiye umugambi w'imana nkabangamiye ijwi ry'imana ryantumweho erega bavandimwe nta muntu uza kwisa ari ikimanuka kuremwa ni umugambi w'imana wo gukiza isi nta kwibeshya ku mana bibaho nta nda itateguwe cyangwa itateganyijwe ibaho nta agisida mu kubyara ibaho nta mpanuka yo kuvuka ibaho twese ku isi turi umugambi w'imana wo gukiza isi wo gucungura isi ese urugo rwanjye ni sidiyo kumenya imana no kuyirerera cyangwa ni sidiyo kwitarura imana no kwirukana intumwa z'imana nyirukana abashyitsi nyirukana abamarayika uduhinja kwica abandi kugambanira abandi kubaroga gukuramo inda ngo ntizateguwe ngo nta mwanya mfite ngo nibamvaneho induru n'andi mashusho yeza azamo gishusho y'umukene umuntu ubabaye umurwayi yeza akazi wacu yo kudusora yigize umunyantege nke ariko twebwe icyacu tukamwirukana kwirukana umwana w'imana nuko rero Eliya yaraje Yohani Batisi integuza Dieu fait grâce imana tugiriye impuhwe wa mwana nyine impano y'imana yaraje atwibutsa ko Yesu ari bugufi niko kwa Kristo bavandimwe urugo rurimo Yesu ni amahoro n'ibyishimo muri studio yanjye mu mutima wanjye buri munsi nige nige imana na theology buri munsi nkumenye Yesu buri munsi nkumenyesha abandi mwese mbifurije imirimo myiza na weekend nziza turushaho kwitegura umukiza mu byishimo kandi tuzamwakire neza iwacu mu mitima yacu hakubuye hakeye tumeze neza amen mwese imana ibahe umugisha imana data na mwana na roho mutagatifu amen padri masumbuko la disilasi wa diosesi ya Cyangugu akira amahoro yacu.